umva uko yesu yavuze muri matayo harya mu bice cumi na gatanu yaravuze ngo ishamyi ritera nubwo rinteweho nubwo ryamezeho ariko iritera bazarihwanyura baza hwanyura baraseseye baratwinjiranye Bara baraseseye narumiwe naratanga hari abantu bajye basesera hari abantu baje rwihishwa hari abantu baje gutata umudendezo hari abantu baje kumenya amakuru nubu tugendana nabo barinjiye barinjiye bazabahimba wa bagahindura bakandika bakaroba wa bakigira wa abahanuzi wa bakigira abantu batangaje ariko intego ni ugutata umudendezo niba hari ibikwirukaho niba hari ibikubuza umutekano uva uko ijambo rivuze

mu izina rya yesu aho neza yesu ashimwe cyane iragira ngo dusome ijambo ry'imana mu gitobo cya mbere cya samweri mu gitobo cya mbere cya samweri ndasoma ku bice makumyabiri na kabiri umurongo wa makumyabiri igera kuri makumyabiri nagatatu rongera kandi nkigusoma gitobo cyabami cyambere gitobo cyabami cyambere naho ndasoma mubice igera kuri itatu ndajya kuhababwira mpageze ndajya gusoza nsoma mu rwanda mu butumwa bwiza bwa yesu kirisito nkuko bwanditswe na ruka ruka ibice makumyabiri na kabiri umurongo wa makumyabiri n'umunani ndagera kuri mirongo itatu reka tuhasome izina rya yesu natwe tubakiriye natwe tubakiriye muri uyu mwanya igitabo cya mbere cya samuweri makumyabiri na kabiri ndahera ku murongo wa makumyabiri ngeze kuri makumyabiri na gatatu haranditswe ngo ariko umwe mu bahungu ba eyatari ahemereki mwene ahitubu witwaga abiyatari aracika ahungira kuri dawudi Nuko abiyatari abikira dawudi ko sauri yishe abatambyi b’Uwiteka witeka abwira abwira ati urya munsi ubwo narebaga de umunyedomu namenye ko atazabura kubwira sauri abo mu rugo rwaso bose njye bahawe murongo caho cyana karongo kara nihadeye kuri mirongo makumyabiri na gatatu handitswe ngo gumana nanjye gumana nanjye humura kuko uhiga ubugingo bwanjye ari we uhiga n'ubwawe nubana nanjye ntacyo uzagira gute ntacyo uzaba reka twiruke turebe hariya twavuze abami ba mbere ndasoma mu bice bibiri ndahera ku murongo wa makumyabiri na gatandatu sinjya kure cyane ndahera ku ibice bibiri igitabo cy'abami cya mbere murongo wa makumyabiri na gatandatu haranditswe ngo kandi umwami abwira abiyatari umutanzi ati hoshi igendere wigire anatoti mu gikingi cyawe kuko wari ukwiriye gupfa ariko s'indi bukwice muri iki gihe kuko wajyaga uheka isanduku y'uwiteka imana imbere y'uwiteka imana imbere y'umukambwe wanjye dawudi kandi kuko wababaranaga nawe mu byamubabaje zose turebe mu butumwa bwiza bwa yesu Kristo nk'uko bwanditswe na ruka ugasoma ibice makumyabiri na bitatu na kabiri makumyabiri n'akabiri ubereye ku murongo wa makumyabiri n'umunani haranditswe ngo nimwe mwagumanye nanjye kwihangana na mu byo nageragejwe nanjye mbabikiye ubwami nkuko data yabumbikiye kugira ngo muzarye munywe mwegereye ameza yanjye mu bwami bwanjye kandi muzakira muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucire imanza y'imiryango cumi n'ibiri ya akantu ngendereye gufata nk'intego y'ikiganiro cyangwa se y'ubutumwa mfite ni aha havuga ngo nimwe mwagumanye nanjye twihangana na na mu zo zose nange mbabikiye ubwanwa muri rukavuga ngo mwebwe mwagumanye nange yasuniko yavuganye n'abigishwa be yari mu gihe yajya gusoza urugendo rwo gucungura abantu yari yararutangizanyije n'abantu bagera kuri cumi na babiri bagiye bunguka abandi mu ivugabutumwa mu mirimo n’ibitangaza yakoraga, ariko abegeranyije arababwira ngo mwebwe mwagumanye nanjye murihangana na nanjye mu buzima bwose twanyuzemo urugendo rw'ubutumwa urugendo rw'umuraba urugendo rw'umuyaga mwagumanye nanjye mbabikiye ubwami kuko nanjye data yabumbikiye ngo isoza iyo mirimo aha rero aya magambo nashatse kuyafatikanya n'aya magambo y'uyu mugabo w'umutanzo witwa abiyatari uyu mugabo dawudu yamubwiye amagambo meza amusanze mu ishyamba aho yari ari amubikira yuko umuryango wa se inzu ya se umwami sawuri yayishe yishe abantu b'abatambyi barenga mirongo inani na batanu harokoka uyu abi atari wenyine aba ari we urokoka akika ku icumu ariko azanezeza akimara kubona ko yaboko y'ubugingo bwe mu muryango wabo yahisemo icy'ingenzi umuntu wese iyahunga acyise ku icumu afata icyangushye kiri bugufi akaba aricyo yirukankana abiyatari rero arokoka ubwicanyi bwakorewe umuryango we bazize ko dawudi yahanyuze dawudi yari umukwe wa sawuli dawudi yari umusirikare w'imena w'ingenzi mu basirikare ba sawuli mu wa wamukijije goriyati dawudu yagiraga umurimo w'umwihariko kwa se bukwe kwa sauri iyo sauri yahangwagaho n'umwuka mubi ninde mucuranzi wari ukwiriye kuhaba akamukiza ni Dawudi dawudu ni wari ukwiriye kubikora ariko igihe kiragera satani ariganya izo zose sauri arabyibagirwa ahita amubonamo umusimbura ahita amuwonamo umugome aramurakarira ariko dawudu agashakaho inzigo yavuye akabura ariko ngo yumvise gusa umunsi umwe baririmba baravuga ngo sawuri yishe ibihumbi ngo nawe dawudu yishike inzovu umutima w'ishyari umutima w'ishyari umutera kwiyangira umukwe umutera kwiyangira umusirikare mwiza umutera kwiyangira inshuti imuturangira yahuye n'abadayimoni b'igicuri bamusarisha aramwanga aramuhiga ndabona arabimenya Yonatani aramuburira urwo rugendo sin dutindamo ariko ari mu ishyamba arasonza atekereza kuri biryo mvuze kugaburira abasirikare bari barahunganye nawe kuri magana ane arabibura aragenda aravuga ati reka njye kureba hariya ku mutanzi eheri mereke ngo uhageze aramubwira ati ndashonje kandi ndi kumwe n'abasore nta bintu ndati nta bindi biryo bya rubanda bihari nkeretse imitsima yo kumurikwa kandi iribwa n'abatanzi bonyine kandi iribwa n'abatanzi n'abantu bejejwe ndabona aravuga ati ubuzima bwacu bureba imbere y'imana imitsima barayimuha baramubaza ati ese nta nkota ko naje urugendo rwikubagaho nta nkota nta cumu nta kindu Aravuga ngo ihari ni yayindi wikishije goliate baravuga ati iyo ngiyo ntayiyuta yimperereze uu hariluya bayimuhaye ariko hakaba hari umuntu hari abantu bajya basesera hari abantu baje rwihishwa” uru n'ubu tugendana na bo bariyijiye bariyijiye baraseseyeee narumiwe naratangaje abo ni abantu baseseye ntibaka abatangaje baraseseye baratwinjiranye ndiyubaka umwamiyesu aca umuganiwe umubizi yaravuga ati umuntu yarabibzeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeyeye ngo basanga mu murima harameze muri iki ni urucaca baravuga ati ese kuba biza amasaka ingano zagenze gute uru rucaca rwaje gute baravuga ati nijoro abantu basinziriye umwanzi yaraje agira gute ararubi bararwo urukungu ni urukungu ushuti yange imanye go herega n'ubundi nuhoraga ntozi kinyarwanda urukungu mu masaka aravuga ati nijoro abantu basinziriye hari igihe tujya dusinzira hari igihe tutaba amaso umwanzi akinjira akabiba kandi bya biba bikazana ingaruka akazana ingaruka baravuga ati reka tururandure turukuremo baravuga ati muranduye mwarandura n'amasaka mwarandura n'izo nabibze nimureke bikurane nimureke bikurane nari shatse kubabwira kuko hari abantu baza binjira bataje gushaka imana bataje gukizwa ariko bakaza baje gutata umudendezo yuda yarabavuze n'imiterere yabo murayizi niyo mpamvu baza bagahindura bakandika bakaroba bakigira abahanuzi bakigira abantu batangaje ariko intego ni ugutata umudendeo hariho umugabo witwa de ukomoka muri Edomu uriya yari umukozi kwa sauri ngo arabireba zose arabibona aravuga ati mbonye inkuru mbonye icyongere kuvuga i bwanza arirukanka ageze kwa sauri aramubwira ati uziko n'umutanzi na bo yakugambaniye nabonye dawud imwe n'isayi yahakiye aramugaburira kandi amuha n'inkoti e izo ni ukuri ati byarabaye ahamagaye umutanzi ngo abimubaze umutanzi ati nda kintu nariyinzi nzi yuko dawudi ari umukwe wawe nzi ko dawudi ari umusirikare wawe nta muntu w'inshuti nka dawudi kuri wewe we yarahaciye koko ndamwakira k'uwakiri ntungayumane aramubwira ngo izo wakoze izo birakugaruka wowe n'umuryango wawe aramwica amwicana n'umuryango abantu barenga mirongo inani nta muntu worakotse nteretse abiyatari abiyatari rero nashatse kuvuga amakuru ye avuye aho muri urwo rugo acitse ku icumu hari ibintu yatekereje aravuga ati yewe nta kindi niburoko kane keretse efodi za mwambaro wo wohareruruya ahitamo neza uriya mwambaro wa efodi bambaraga wari nk'igifuka bambaraga ku mutima habaga harimo amabuye cumi n'abiri ya roperezida haga imiryango cumi n'ibiri habaga harimo urimu na tumimu iyo bakoreshaga bakamenya umugambi w'imana habaga hariho shohamu iri ku ndugu aha handitse imiryango itandatu n'aha handitse iyindi miryango itandatu ni icyo gikoresho ni uwo mutungo yageze gute yahunganye kandi ngo ahunge aravuga ati nta handi ndibuje ntirukanga nka niyo dawudi ari nubwo ari mu ishyamba nubwo bamuhinga bukware ariko hari icyimana yamuvuzeho icyimana yamuvuzeho nanjye kizamuhama hamwe nawe arazamuze ahangaha mu ishyamba aramubwira ati kwa data bose bashize kandi bishwe na sauri dawudi aravuga ati wa munsi narabibonye ubwo nabonaga dewogi ahagaze mu madirishya ubwo na mubona agazenguruka narinzi yuko bizagira ingaruka iwanyu baramubwira ngo ngumana nawe wahareruya nicyo nashatse kuvugana nawe niba hari ibikwirukaho niba hari ibikubuza umutekano wumva uko ijambo rivuze ngo uguhiga niwe uhiga ariko ni ugumana nawe uumanaanje nugumana nanje niugumana nanje tabwo mvuga samusoni uyu guhagaza imbere reba yesu akunze itorero urituye hagati aravuga ngo nimugumana nanje nugumana nanje nta muzaba ibuka amagambo yesu mu butumwa bwiza bwa yohana mu bitya 15 wa munsi avuga ngo ndi umuzabibuukuri kandi namwe muri iki muri amashamyi iyo umuntu atewe muri yesu akonka yo makakama agakura neza hey! yesu yaravuze ngo nimuba muri nje namagambo yanjye akaba muri mwe kuba muri yesu numugisha mwinshi kuba muri yesu bitanga amahoro kuba muri yesu biranezeza Ye yeah, haleluya bimo kwishima mugyeshi za bukuru yeshi musaza bwanje nimukunezerwa nza nibuka buryo umugabo karebu umunsi ahagara rimbere yayo suwa yarambugeye ngo zambaragana yifite haleluya ugabo uh, uzima bwa buzima bwa buzima budakomoka uwvuka bwa buzima budakomoka mu miryango bwa buzima bwo kubanana na Yesu ubuzima bwo kubana na e yesu ubuzima bwo kugendana na yesu ubuzima bwo guturana na yesu imyaka imaze kuba mirongo irindwi na kandi mbaraga ziracari kazaznar mfite haleluya bitebe nuko aho nubatse ni kuri yesu ariko nanone ntugire ingoroji mu mwuka hanehuya nta ngoroji iya hehe yo mu mwuka ingoroji ingoroji murayizi nta ngoroji ingoroji burya iyo icupa ryayigize ntirizayisubira mu ruganda ehhanehuya ndabona abwira abiyatari aramubwira ati humura humura uguhinga niwuhinga ubugingo bwanjye uguhiga ugushaka ni ushaka n'ubugingo ubugingo ni ushaka ubuzima bwange ariko nubwo umana nanjye nubwo umana nanjye ntacyo uzagira gute ntacyo uzaba nubwo imiraba yaza nubwo umuyaga waza nubwo byahaguruka ariko muri yesu we muri yesu ni mu rutare twihishamo ivura ayo umugari gatambuka kuva muri yesu kwa muri yesu uyu munsi naje kubabwira ngo mugumemo neza haleluya murayibusa iyandi rimbo ni yanyu mujya muririmba ngo niba uri muri yesu gire gute ugumemo neza nugumana nawe we ntac uzaba nta c ryose ndamwibuka yesu ari kumwe nabigishwa be kenshi bagendanaga umuyaga uko mu nyanja bakibuka ko Yesu ahari niba hari iterambobara rikomeye usangwa n'umuyaga mu nyanja ariko bakibuka ko yesu ahari nimba ahari umuyaga ntacyo dutwara bashonje Yesu arahari aratanga ibiryo bahuye n'umurwayi Yesu aratanga igisubizo bahuye n'uwapfuye Yesu yasamuzura Yesu ntacyamunaniye mu buzima bwe kandi uko yasubizaga ibibazo niko ishema ryabaga kubigishwa ye kubana na yesu kugendana na yesu ntacyo uzaba biba iriya nyina ngo ubuzima bwa biyatari na bwamatanyenadawud kandi yamubereye ingirakamaro kuri ya efode yajyanye iyo bahuraga n'urugamba iyo bahuraga n'intambara mu ishyamba iyo baterwaga na sauri abiyatari nta kindi yakoraga dawudi yaramubwiraga ati ingiza hino efote yayizana zanatumiye tumi na urimo unatumi ngo yayizana bagasanga imana ibihayike icyerekezo imana ikaba yababwira ati nimuca aha muratsinda nimuca aha muratsinda nimunyuraha sawuri ndabafata yamubereye uw'ingirakamaro kuko yari yarajyanye igikoresho kizima gifitanye umugambi inyuma iri gihe dawudi ngo yime basanga mu batanzi bose nta wundi ufite fo nkeretse uriya mugabo ari yatari baravuga bati niwe uyobora itimu abatanzi abana na dawudi ariko umunsi umwe ndawibuka dawudi amaze kugwa mu cyaha ingaruka z'icyaha zibaho yewe nk'abanyagasatamwe muri aho muri aho ingaruka z'icyaha zigira gute zibaho zijya zigaruka abantu bahanzweho abantu buri iki gihe bahanzweho baravuga ngo niba twarababariwe ngo twarababariwe mafu twarababariwe mirere yooo bibiriya irabaseka cyane ingaruka z'icyaha zibaho uvuga ko yesu yavuze muri matayo harya mu bice cumi na gatanu yaravuze ngo ishami ritera nubwo rindeweho nubwo ryamezeho ariko niritera bazarihwanyura baza bayahwanyura ni ikinyarwanda kizana ikihe barayahwanyura ngo iriho mwicaranye ngo burya nutera barayahwanyura nutera imbuto barayahwanyura nutera imbuto barayahwanyura iruhande dufashe abiyatari uwo munsi amenye ko dawudi yagize ikibazo nyuma y'icyaha cya dawudi na beti sheba cyigisha umugabo wa beti sheba birakurikirana byicisha inkotanyinjira mu rugo rwa dawudi birakurikirana abagore ba dawudi umunsi umwe bafashwe ku mugaragaro bafatwa n'umuhungu we abusaroma kandi dawudi nawe ahunga umuhungu we ntabwo ntibutinde aho ayo magambo muri aya si umunsi dawudi ahunga nashatse kuvuga icyo abiyatari yakoze nyuma y'imirimo yo mu butayu mbono mu ruzerero yo gufasha umwami dawudi umunsi bavuga ngo dawudi ahunze abusalomu abantu bose bavugije induru muri yerusalemu abiyatari aravuga ati nta kundi abatambyi ni nyegere baraza binjira mu ihema bafata isanduku ry'isezerano bararisokana ngo nta sanduku ryorara muri yerusalemu, yerusalemu. Na na daudi ataraye muri yerusalemu agira ishaka rikomeye ati niisanduku naryo rirahunga rirajana na dawudi dawudi ngo abimenye aramubwira ngo abiyatariwe sigaho isanduku witeka ni kubwa Israeli ntabwo ari kubwa dawudi ni ku bwa isanduku ry'uwiteka ririho ku bwa Israeli ntabwo ririho kubwa dawudi nimurisubize mu ihema kandi wewe na nasaduke mugende mukomeze mukora umurimo mutegereze imana n'ingiri n'ubuntu nzagaruka nisange n'indi harigan n'intanagaruka ntizagumana na bisire ariko yari yamara amajwi kuriheka heka dawudara agiye gupfa aragasa asaroma amagambo yamuraze yaramubwiye ngo nageye nkuko abantu bose bagenda ariko ndabizura umunyabwenge mwana umwana uzasubira ku ngoma yanjye ngiye kukuraga hareruya buracyariho umugurira amateraniro yihuta ndayazi azatera akantu ariko nariyo bakumbuye abanyagatanu ni ihangane mvugana aramubwira ngo ngiye kugenda uko abavutse bose bajya bagenda ariko wewe ugiye kuba umwana ndagira ngo nkubwire aba bantu bakurya ndagusaba yuko yowabu umugaba w'ingabo ndakarinda asaza ngo apfe amaraso ye atamenetse kwise ngo kuko yishe abuneri urumva umurage aramubwira ngo kuko yishe abuneri umugabo w'ingabo za israeli akavusha amaraso gihe kitari icyayi nawe ndagasaze ngo apfe urwikirago ahubwo amaraso yuzayavushe arongera aramubwira ngo wibuke imivumo ya shimeyi yantutse umunsi w'umubabaro umunsi mpunga umwana wanjye nabyaye imivumo ya shimeyi nawe ntakamanuke ngo ajikuzimu utavushije amaraso yukomeye cyae nawe ahita ashyiraho ayandi magambo abiri aravuga ati mubazata harimo na adoniya mukuru wanjye wari wamugize ku deta umunsi wamubwira ko ndeta ese yari yaratarapfa ari umusaza mubi uryamye ku kirago hasi ahamagara abantu abatanzi n'abandi arabwira ati uyu munsi ndimye mu cyimbo cya data datadawudu wa mugabo ya waba aramukurikira abiyatari umutanzi aramukurikira haza guhaguruka umugabo witwa n'atanibumuhanuzi aragenda aravuga ati iki itangazo kirabaye abwira ab betisheba aramubwira ati wewe sanga dawudi -da aharyamye umubwire ngo um um imana yaravuze ngo umwami wa isirayeli uzamusimbura um ni salomo none uyu munsi adoniya yimye utegereza nukivuga nanje ndahita nze nzuzuze kuko imana ninje yavugiyemo babikoze batyo babibwira da dawudi betisheba arabivuga natani arabivuga ngo amare kubyumva dawudi -da ahita hamagara natani aramubwira ati hamagara abantu aremeka aravuga ati abandi ntibazane ifarashi yanjye ngenderaho baza n'imyambaro y'ubwami muyambike salomo hanyuma muzane ingoma y'ubwami muyivuge ngo umwami abaye ne salomo uwo munsi rero kudeta yari yateguye adoniya irarata wirate salomo aba yabibonye aravuga ati mubo data yandaze nanjye nzashyiraho mukuru wanjye adoniya yaje kumushakira ikintu amushyira ahantu nawe arapfa afana na yowabu afana na shimeli ariko ageze kuri abiyatari aramureba aramubwira ati abiyatari uyu munsi nturi bufe we haliluja wewe ntabwo uri bufe nubwo wari wandikiwe gupfa urukiko rwari rwanzuye kukwiriye gupfa ukamenwa amaraso ariko ntibusa ibintu bibiri nibusimira ababaro yawe hamwe na data cya kabiri nibuze ukuntu uba hega gisana nuko uburyo witeka ukajya imbere y'umukambwe wanjye ugabutse ibyo byombi bituma urupfu rwawe gute rurasibiye ntugipfuye iyo abantu bagumanye nawe aje barengera umunsi wo gupfa ugasibira hareruruya nimuhaguru ke dusenge imana nimuhaguru dusenge imana umvuko Yesu avuganye nawe muri iki gitondo aravuze ngo wowe wagumanye nanjye ukababarana nanjye muzoni ababaye byose inzira z'ubutayu inzira zose twaciyemo wari kumwe nanjye ngo nkukubwire ubwo watindanye nanjye niko Yesu avugana n'itorero rye ubwo mwatindiye mwatinze ku mirenge za Yesu Yesu aravuze ngo nzabagororero kandi ingororano hari ubwami butagabanyije hari uguhindurwa abacamanza gumana na yesu mu gihe imvura iguye gumana na yesu izuba ryabaye ryinshi gumana na yesu ubuzima bwose bwahindutse cyangwa se bwakunze gumana n'andi gumana na yesu mushumba ngo ino hantu ino hantu dufashe gusoza usengera abakiriya mwana ishimwe mwana imuhe nk'icy'umushumba mureke dusabe umwami adushoboze kugumana nawe ndagira ngo mbasabe mupfukame aho hanyuma dusenge imana nimugumane na yesu neza murumva ko Abiyatari yaravuze ngo gumana nange yarabuwe ngo gumana nanjye gumana nanjye ntacyo uzaba uwiga ubugingo bwawe nawe uhiga ni ubwandu ariko nugumana nanjye ntacyo uzaba imana nacyo yagukiwe imana ishimwe reka dusenge imana imana wa twese uri mu ijuru turagushima ko uvuganye natwe mu ijambo ryawe habwa icyubahiro kuko ukunda itorero cyane kandi umugambi we ni wo kugira ngo abagaragwe bawe, bakomeze bagumane nawe kandi barindirwe muri wowe abari hano bose baha umugisha kandi bambika imbaraga zidasanzwe umwuka wera ni abane na bo abashobozi kugumana n'impanuka bikwiriye kandi bamenye iby’igiciro, igiciro ari byo bagira ibya mbere bene data bihannye baba ari ibyaha ubugingo bwabo ni bwezwe amaze nabo niyo ariko mwitaba cy'ubugingo kandi uhereye none ubahe imbaraga amana kandi ubatsindire Satani ubatsindire imigambi y'umwanzi yose urinde ubugingo bwabo kandi ubashoboze kunesha turagushimiye kuri kumwe natwe mana tanga umugisha kuri buri wese wumugishe umukozi wawe kandi izina ryo rishyirwe hejuru turagushimiye kuri imana nziza bityo ntikibi kibana iteka mu izina rya yesu amen